ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze kubana namwe uyu munsi ni ukwivura niyo gahunda rero hari abantu basinzira nabi cyangwa se ugasanga bafite ibibazo by'amaso nko ku muntu utaruhuka neza we uryama amasaha adahagije amaso ye usanga iyo abikoze imyaka myinshi amaso ye usanga agira ikibazo haba mu mirebere cyangwa se no mu kureba kumureba gutya mu maso ukabona arananiwe ku muntu utaruhuka neza iyo umurebye mu maso wenda ntumurebe mu isura ariko mu maso gusa akaba ariho umwitegereza ubona afite akantu k'umunaniro ubona afite akantu ko ku niyo yaba ahora akanuye ariko uba ubona afite umunaniro muri we ubu musomamo rero ku bantu bafite ibibazo by'amaso uyu muti nawo ni uwabo ikindi isura ugasanga uruhu rwo mu maso ugasanga rumeze ukuntu erega hari ukuntu wenda uba wisiga makiyaje noneho ugasanga umuntu ntiyapfa kumenya ibyo ari byo ariko iyo utayisize wakikoraho ukumva wenda umubiri urasa n'ukomeye ukuntu nta kantu k'itoto karimo atari n'ikibazo wenda cy'imyaka uretse ko imyaka atari impamvu yo kuba umuntu yagira umubiri wenda ukomeye cyangwa se umubiri utangiye kwangirika ari igihe kigera umubiri ukangirika mu isura ukabona hatangiye haza ibintu bidasobanutse kuko hari umuntu muhura afite imyaka 60 ukibaza se wowe ufite 30 ukajya ugira ngo ni wowe mukuru birashoboka cyane byose se uko biva ku mibiri yacu harimo abantu bafite umubiri mwiza utabagora bidasaba kwirirwa bawushyagirira bidasaba kwirirwa bawukigakiga oya yikarabira mu maso akisiga amavuta yari yose akigendera noneho undi akaroshywa n'umubiri hahandi no mu bintu bimwe mu bimuhendagira ugasanga ni umubiri umuhenda mu maso haraguhenda ahandi haraguhenda ni ikibazo ariko rero iyo ukunda gukoresha uyu muti ngiye kubabwiraho birafasha pe birafasha ikindi ku bantu bafite umubiri wakatakwa na kanseri cyane hari abantu baba bafite ibyago byo kwandura byo kurwara kanseri nari ngiye kwanga byo kwandura nk'aho kanseri yandura naga n'indwara yandura byo kuba barwara kanseri mu buryo bworoshye cyane gusumbya abandi iyo ufite rero umubiri umeze gutyo uyu muti nawo n'aba bantu wabafasha ese uwo muti ni uwuhe mwagize ngo se ni umuti ukomeye kandi hari abatari bazi ko ari umuti murabona ibitunguru iyo tugiye gukoresha ibitunguru noneho tugashishura twa dushishwa tw'inyuma kugira ngo tubone uko dukata ibitunguru turadushishwa tw'inyuma rero burya ni umuti ukomeye cyane kuri bino bintu mvuze hafi ya byose n'ibindi byinshi ntavuzemo iyo ufashe biriya bishishwa ukajya ubibika birumvikana ntabwo wabikenera umunsi umwe cyangwa icyumweru kimwe ngo ubibonye oya keretse wenda nk'abantu batekera abantu benshi urafata nk'agapaniye ukajya ubishishura ubishyiramo ubibikamo ubwo biba byiza iyo hakoreshejwe turiya dutunguru dusa n'utwumutse cyane atari biriya bisa n'ibirimo amazi menshi biriya byo ushobora no kukibika iminsi 2 cyangwa 3 ugasanga cyaboze ntabwo ari kiriya gikoreshwa cyane ko cyo kiba gifite n'ibitaka kijya gifite n'utuntu tw'utwanda ariko turiya tutunguru dukomeye cyane dutukura nta myanda myinshi tuba dufite singe kuba ko nta myanda tuba dufite udushishwa twatwo ariko uko biri si kimwe hanyuma wamara kubona bigwiriye ukabirobanura neza ukabishyira nko mu kabase cyangwa mu isafuriya noneho ukaronga neza ariko ntutsete cyane kugira ngo ririya bara iyo uri kubironga cyane ubona umutuku wose washiriye ibara ry'umutuku ryose ryasigaye mu mazi rero uronga gakeya ni nko kuronga dodo ntabwo uronga ugira ukunyura cyane rero
uhamara kubironga ubwo ni nka rimwe cyangwa kabiri bitewe n'isuku ubona bigize cyangwa se iyo ushaka kubona ihagije iyo usoje kuronga iyo udafite ibikoresho byushira ucomeka naho ku muriro bikaba byakumutse cyangwa byakumisha ufata bya bishishwa aronze ukabishyira ku kantu gafite isuku ukabyanika ku zuba bikuma bikuma cyane noneho iyo byumye haba kuba bishyize mu dukoresho twabugenewe kugira ngo byume haba kuba bishyize ku zuba kuba bafite utumashini bashyira bya bishishwa byumagaye mu tumashini noneho bakabisya ifu ya bya bishishwa niyo tugiye gukoresha hanyuma ku badafite utumashini dusya bakoresha agasekuru bagasekura neza bakaza gufata akayunguruzo bakayungurura ifu ibonetsemo iyo ariyo yose akaba ari ikoreshwa ariko hagakoreshwa ifu inoze twagiye rero ubwo kubitegura kubinywa ufata agasafuriya ugashyiramo litiro y'amazi cyangwa se byiza gushyiramo ibyo ugiye gukoresha ku kanya haba mu gitondo cyangwa nimugoroba ushyiramo nka mililitiro 500 ugashyiramo ibiyiko binini bibiri bya yafu wabonye none ukabitogosa bigatogota neza cyangwa se bikamaramo nk'iminota mike cyane ubundi ugakura ku ziko ugatereka ahantu bigahora ukaza kubinywa ushobora kubinywa nimugoroba ugiye kuryama cyangwa se mu gitondo nta kintu kirajya mu kanwa nta kindi kintu urafungura uyu mutobe ni mwiza navuga niba ari umutobe niba ari icyayi ni cyiza pe mu buryo ubwo ari bwo bwose nta minsi yo kubikora runaka ushobora kubikora wenda nk'iminsi itatu mu cyumweru bitewe n'ibishishwa wabonye bitewe n'umwanya wabonye iyi fira nahenderega irahenda aho uyiba mu marimantasiyo agakombe gafite nka wenda nka garama 25 hagati ya 25 na 35 usanga bayihenda kubi mwakoze kubana nanjye mukunze ibyo mbagezaho mwibuke gukora subscribe like na comment sharinge no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.